Ah, les flèches, musaza, amafi n'amasambaza yaryoshye byahatari. Ndibona n'umuntu wazanye umupira w'imbeho. Ubundi umuntu wazana style iberanye na nuwadodesha umwenda muri musitikeri akazajya nirindira n'imibi cyarimwe. Hapi hapi n'ibya bivunga. Habonetse ibyana hano witonde. Ushaka kugaragara neza muri rubanda ukaba warabuze uko wabigenza igisubizo ni kimwe hamagara 0787573770 uvugane na Puzzle Designer ntugire ikibazo cyaho uherereye bikugeraho mu mahoro kandi kugihe yemba ikaze kuri Power TV show ni Puzzle Designer and present in the country ndi kumwe n'abaniga banje kane meze gute ah ni fresh musaza amafi n'amasambaza ya ryoshye byahatari ndi kubona ko kwaje no kuloba kimangwe amakuru umwanya na magudu dore turi kwishimira umubatizo w'umuhungu ahubwo mbabajwe n'abazabatizwa n'ibyaha yasizemo umve ngo ni danje witeguye impinduka ngiye niteguye impinduka nyuma yo kwibaga kuko bakakamfatana nakagurishije 200 kimangwe nibyaga koko barakamfatana nkagurisha amagana kagurishije 200 ngateze ndara yesa ibiceri yiyita inkoko numushwi ntago ari no nagashika tari kakuraho gakeye ariko uri kuva ko ari inkoko ego kweri yibyizine n'ikirundi rukimenya se ikirundi umugabo mu kirundi bamwita mutama noneho ego kweri mutama n'umusaza oya no umugabo n'umusaza no umugabo gitsina gabo cyose no mutama ahubwo do yarabyibagiye ariko ninge mu Pasiteri rero idini ryacu ukuntu baryita idini ryacu ubu ngubu baryita abantu duhuje umurimo wo kunywa agacupa ariko gakeya wapi rwose ibintu by'imvaruganda wapi ubu ni natireri hari agaheha kare kunyarira itama ukahita ushisha wumva wanareba n'utwaka noneho uri gutekereza ntabyo gucanira ibishitsi wapi Birukana turi ibyumba. Ubu ngubu niyo interview yambaye dukoranye turi mahama. Wewe bari bangura. Uri kubifininga gute kuri mahama? Wumve ngo ahantu imyaka ubundi nabonye ahantu batandika amafi nk'abatanditse ibijumbura shone ku mifungo. Hano nta bintu by'iminzani n'ukugurisha ku ngemere mbega. Cyangwa umuntu avuye hari ahahoze ahaje nyine mvuye muri digital to nigarukiye muri analog. Turi no ku mazi uzi koga? Koga. Nago nshaka kuba vitamine yive. Wapi? Izago vitamine. Wapi? Nabonye amafi hano mucekeranye hano kayenga. Mu mukuru wacu hano twahabonye ikintu bita akagwa. Iyo karyoshye uko ushaka kujya kuri wisi. Ushaka kujya kwinera nyine ngure kubyumva. Amabyu yavunjamwe umusuzi uri kumva? Ubundi wayavunjamwe umusuzi ukayisuragura bwo ngubwo amabyu n'ubukige kuri wisi. Kwera kagwa hano karyoshye. Ubu ngubu ibintu byo kujya mu bwiherero byavuyeho aya nibyo nababwiye ati ibyaha yasize muri aya mazi uzayogamo nyine ubwo azaba yemeye kuba imbata yabyo ufite akakuvuga shyiracyo ko nari nkumenyereye byihorere ibibi byinshi biracyari imbere mwana ntabwo ubwo abantu bari gukarebara ego ko ubwiza bwanjye waba bugera yariye kahunga amaze iryinyo rivamo Amenye ndikora kimeze fresh. Ah ikizigo se uri kukireba wowe. Ahubwo gahiweho nakurebye mu kanya ndumirwa kugereka. Ibi ni ibibazo by'ubuntu. Kamera umbari uyerekane. Ibi ni ibibazo by'ubuntu. Hano wabaye iki? Hano ejo bundi turi gusenya inzu tugiye kwimuka. Ibati ribere igize gucya ngo byo. Yagukase. Ego kweri. Ahanga n'umukozi. Ahagaho narasitaye. Ni ibikomere oya biri kumwe n'agari byo gusitaye. Narasitaye impamo y'Imana. Ni habiri. Hano narasitaye nyine noneho mpita ngo kukuma kari kari hasi hari n'ikindi wonyeretse kiriyacyo isi yose irakizi oya kiriyacyo ni mama wenyine ukizi ngababwira ukuntu kimeze basi ugitubwiye n'icya giteye impamvu uri kumva kera tukiri ibyumba murabizi hari kanyanga noneho twaje tunga turi kunywa kanyanga turarwana
hanyuma barambaga njya iyo ngiyo hakurya mu bitaro nange namaze imitsi ibiri ndi kubona wagira gutwimutse mu nzu ahubwo ejo budi vuye iriya nageze ku muhambi batanze ikintu bita moto njya mu rugo njya kwishyuza moto nabye ati mama moto yakiri hehe kumbe nabona bose bafite moto uvuye ku Kanyanga waruvuye ku Kanyanga icyo oya twatuvuye naragiye iyo ngiyo Nuno mazi umwaka n'igice naba mu rugo. Madrid. Madrid. Ni muri hotel ndumiwe mana umukuru wa hotel ndumiwe. Burana yazi. University University Indazi yazibikiringiti kubera umwandu wa hano nibe nayo irimo hano se hari umubu w'ingore nibe ubwo se wahita nibe imbasi ubwo ntago bijya mbega akigikwemeza ngo yebweze ngo none se kwa gahinda karongora indushyi ubwo ibikubabaza byose azagira ahubwo hano hari amasazi ajya yirukankana igishuka wiyoroshe hano hari amasazi kiri cy'amasazi kiri ariko amasambaza n'amasamba hano rwose wumve ngo ni munange kutwakabye naye agaswingi se n'utundi reba nanye tsigaye nambara amasenge utundi twa gusoma bimeze gutyo hano hari urwagwa ruryoshye ahangaha ikintu kitwa imva ruganda cyo ahubwo mudusuhuriza abantu bose bazibera kanabo nagikumbura iki esmaka esmaka niki ni imva ruganda yose ngo byujuje ubuzi nenge ubu ngubu turi kwinywera made ni muturage wenda niko nabivuga ibikomoka ku muturage mu byengetse ahubwo abahinzi bo bakumva hari kubura ya miheha imwe ya ruvuna bataka kuburyo bazajya bagusa kiresa cyo bajye kubita nko musumwe kino kibor faje ni iki kigayikise yanaze kuroba hano no gucunga urikumva agafi urikumva hano namwe muri kuhabona hano nkahano Namwe muzinzara zimunzi no gutunga gafinyini nakabona gata nkarobora uyu muvuduko yaba ari dufite nakababura hano haruko dufite nakababura hano haruko hari nabazirya mbisi hano busambaza nibane kukunyu ukahita wirira ikintu kiri kubura ni ukubera turi kuza kakano karuzi yanjye n'ubutaka bwahabura nyote we ahubwo ndi kwibaza icyaka noneho niba nzagikwiza ase umugani n'izuba ryahanga buriya icyaka ndabizi mukunda kanu ko gusoma ribahana ariko ngo kunywa ewa izuba ryahanga akacyano mu mburi kumva bimeze n'umuntu cyo gushwa ordinaire kubera ko iyi ngiyi ni ngofero mu buzima busanzwe kandi narogoshwe kubera izuba ryahanga aho ahubwo wakoze ikosa ahubwo tuzurajuhure reba tubonye iryo kwa kare iryo kwa suzi ku mukarukuru rizuba se nguki umukarukuru rizuba ibyo ni bya babandi bafite imirimo y'amashuri y'amasomo menshi bahaba batarasobanura uyu mukara ni menshi ntago murayavanga muracyabyigaho ibyumba ibyo bana umuntu wazanye umupira w'imbeho kwa mugana abantu bose mubuno mwambara muhora mwambara amasengeri gusa ubundi umuntu wazana style iberanye na nuwadodesha umwenda muri musitikeri akazajya nirindira n'imibi cyarimwe ni wo muntu wabuzanye dizayinire ari kubabeshya pe namuci kupu kayidodesha yinuza ubundi niko bigiye kuzagenda nuza bazaduheza mu fisi nyine ku ka gatatu ibintu biri kuberayo icyo cyerekiriye none nkanje nta n'umuntu umbwira jotem yeho asa dufaraje twara nabuze pe Nari niyagize ngo nageze mu rujya n'uruza rw'abantu wenda ko ntazabura uwanyu nayo ibyo nagiye kukubwira hano badushyizemo ahantu nyine hari abantu benshi cyane ubwacu twari turi benshi badushyira n'ahandi hari n'abandi benshi banatura ubwo tuvuge ko nta n'umuntu wakwiye jeteme umva se shumi yanjye uri kumva se arega ikibazo hano hari abari pe ariko ndikwirinda babandi bakiri mu maboko y'abafana Rayon Sports ubwo ndavuga ati mbega baherere ku ruhande rwa Ribu kuko nta kinyarwanda wazana imbere ya Ribu iyo uhura na babandi b'amakanzu yose yubahwe ura mubyeyi yadukubise akanyafu umva rwose ni nk'ako mu ndege mbese nacyo kugira ngo umbaze gahinje nk'ubu twatangiye ikiganiro nta n'ubwo yigeze winiyuvuga byibuze nk'umuntu utakuzana kumenya kimpango imana ntabwo ari ubwa mbere tumwakiriye basanzwe bamuzi aho ndagira wenda wowe wivuge njyewe banyita Munyenkambi maze imyaka 25 umuhunzi ubwo nani ufite nta niyo mfite navutse ndi ku gikiro cy'akawunga ubumutsi navutse ego kweri banyita Sam
anakandi kazina bakwitaga kera ariko menya barakaretse kwera babatizwa imbere banyitaga ganjamani ubu ngubu nabaye diakoni ariko ayamazi uzayogamo ariko ibyaha bye azahita azaba byisimami umuntu uzayajya mu nanone niwe uzabijyana mwirigaro rero kwa ryari oh mwirigaro singijyayo ariko twarakijijwe bwisho kuri ukuri kw'Imana ukuri kw'Imana merote wo mukanya gufata agacupa nera kwece pasiteri Eh, pasteur, go you to the jan. I got a mukwepse that come. Pasteur, what's the mukwe? Pasteur, you're not going to be. You're not going to be. I'm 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 going to be. Comment can you chant? That's we are no quiz sure. As I know, I almost have no quiz sure. Even I didn't want to shoot. Oh, General Chickies is against the Morgata to secondary. I go with Jacobi. My tattoo can you? Who's got quick and you can go to an eagle? They wait for Egan. I recall this Korea watch out. If you ever see him, she can you. You know what cigar in the corner rankish. I said, I said, Banjala, oh, yeah, no, because I do this a pastor. I was with the pastor, we shall we. Kind of a mudinja. I said, I'm going to go to the church. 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 I'm going to Sevino Sumukova, Cosserata, Yacosimi, Abangui, Abangui Baringue, Rakuinagu, young way. Sivisconi, Nonisoba, soban Gurin, Yaku Gurake, Sarikotamum range. You see, I'm way a vino. Kadivino no Mukova, in Zugazia Kuba, and there's a vino Sumukova. Ushuanazo? Natural gains. We didn't sing a moderate. Eh, before the hot gag in Zogazaza, we shook out. Eh? Zaranchu te kech. Ugose bivuga ko nabwiye ngugire. Icyo giye nyina ariko bona narabatizwe. Yewe we. Arabatizwe kandi uvuze ko mukanya uherutse yo. Anyine kuri aba ari gusogongera. Design. Designer. Ariko ni izina ujuna vuga unarebe no kuntu washira mimiya. Guzi ko nuzaduhururije. Urubona mbega na sinzi impamvu tuzizirika ahubwo. Ubundi mbonye mubise uri kumva se kaho hayi nahita nkate nanye nkigera muri skinye nkeze abandi nkazajya ninywera amazi nakurangishije watakaye none se kucyo umuntu akumbura gasukara ari uko mbega mbyera seza ari gu eh cyo yakirupfu cyada ubwo yinaramurangishije se wa mugani agaswingi mujye mwumva karyoshye muri ugaso eh karyo cyo kora kago none ko ni naragenze ndabona ariko ntago nigeze mbona uri kumva mbega pe abagabo bateranijwe n'amata n'igikoma n'icyayi nk'abantu bateranijwe na hayi akengetse ngo gusiga ngo umwana wabamwe gusiga inzoga basiga umwana impamvu rero kare akaga nibagakiye undi ubonye ubuzutu businzi yabwita inkovu ubonye ubuzutu businziriye abwita inkovu ugushatse kuvuga iki buriya nkawe nk'umuntu warangije bakabaye wabyumvishije reka te bigusobanurire kare agacupa iyo umuntu afite ibibazo mu mutwe akagasomaho ego kweri kahita kabibyuta byona ubwo kahita kabikwibagiza ego kweri ariko kimongwe abantu benshi ajya avuga mani ngure iraniga nk'umuntu bwana nyine nabo hari abantu bafana benshi mani ufite nyine babandi babanyamashuri n'icyo babarize bameze neza afite n'utujobu tumeze neza cyangwa niko atajya guhuriramo ngo nako gacupa asa akavuga umuhungu ko tuyatwumva ngo yahuruje ngo barahari n'abambi imbwiye kugango kimanga ngo ngwitara barare ngo baragiye kuri mena ngo haciye ngo imana ikinga akaboko ngo kubera gacupa none sugira ngo gese akubikundira iko twa twumva afite ibitekerezo z'ubuzima yajya katira kanagabanya base ngo agabanya pe ahubwo imba nasusumiye ubwo urareba ndi guseka mbishaka se wapa bari ukugira nyine nura wika baronda tambwe atancisha miji abana umva se nikakamwe abana batoya niba kazanywa inzoga Nsiki mangwe ujumva zazivaho ariko ngiye nagera iwa munga ni inama batoya uri kumva nibakagira amatsiko y'ibintu bibi ubura wari wanywe igica mutima umve ikintu kimanuka cyaka munda nta kinyobwa wanywa nk'amata uri kumva ntago wabigereranya n'amata amata yo umva uri gusosuruka uri kunywa kazi byihorere biza umuntu uba wahuye n'icyo yagiye cyurupfu siri kureba ku ndesha giye cyaze kugwe ikivuguto mu cyushyo ikagera mu nda yabaye ikivuguto uko umwe kivuguto nye cyanyacyo cyagira mu dasuko cyabaye iki cyaba cyapfuye cyaba cyakitse uyu ni umunaniro ubwonko bwe uburyo bwibaza n'ibintu yimenamo
ni nyine tu ayibaza uburyo biba byagenze kandi hawareba hano munda hazakuryo hashime washima munda cyangwa ushima kuru ntago burebe biri kubera iyo ngiyo niyo mpamvu iyo zagukomye ni cyacyuye mbega urakibira nawe ubwo babuka kwica ariko icyo kirondi baze nkigize nkareka hayiwe nawe pe ako wambwiye ngo nako ngo yitwa ngo munyenkambi wari kutubwira mu gahanda turikuza ngo nge ntinye ngo na kuburyo nyibonye ndi muri metero 20 nta na itambura no kuvuga ngo siri kureba nyibonye hariya uri amuntu ari muri ko wareba nye n'abandi iri haruguru ndayitinye ngo nakwirukanga kandi ngo sinzi n'ibitagira igendera no hasi nago nabyizera bivuga nkaho muri kuyihamaga ahubwo buriya muri no konsa ndaje gucunga neza hanze cyane ndabona muri mu mucu kandi iri kutureba tugaruke tugaruke egera hije ehe yihorere na miyagi ako nayo nabavuna fashe kino giti cyanje buri ije nayo icoma ari mura kandi kubwirinda umva se atabamuze buri urebye nabi hano mahama kwanza sinye mahama ni mahama ariko nase twavuye ibyumba muri kubona ibyumba ni mahama bitandukaniye kuki ikintu bitandukaniye kuri vibe zanyu nyine nk'abaniga abantu bazi bazi ndagwa ngo abaniga bo muri garango abaniga ba ngo babaye muri life itandukanye nda nabandi kaduhere kuri wowe okay njewe rero imahama nibyo ikintu bitandukaniye ho cyambere nambere hano hari izuba uri kumva izuba mugihe yo wicaye iyo ngiye nicaye mu rugo njye nkuramo imyenda yose na boxe nkicarira no hanze ego kweli na boxes icyo byose kuka gakenyera hagatenge ka eh ngashira mu nyina gatenge ku mukecho cyangwa gasume ko baduhaye tugiye kujya ku ishuri kera kera nyina mu nyeshuri kamaze imyaka 6 urumva rako kazanyeho ni ntuza kazanyeho ni bipfumure kumva ni za deshire badaza noneho yarangira ikindi kintu bitandukaniye ikintu cy'amafi hano niho ewe ewana kumirire hano bari fresh kumirire nubwo yego imoti turabakene ariko ibintu by'amafi byo ego kweri Amafiana amafiba yatandika ngabari gutandika ubunyobwa cyangwa ibishyimbo cyangwa indagara. Kimango wone iki kintu cyugiye hano hatandukaniho n'ibyumba aho twahoze. Ngiye baho nahoze imbeho yaho yo yazaga yabage nagaragara. Naha ngaha rero ubushyuhe uragenda ukabyumvira mu birenge. Ntago bishoboka kuko wagenda byoroshye n'ibirenge. Yega buri make kirima zarahinda. Bya danje. Uyu ndubwo noneho muri life noneho yanyu. Yanyu nkabaniga babaniga baba bavuga uti abaniga babaye life nda uzi ikintu banengushye ngiye ikintu hano hanengushye rekomba se ngiye ni ku cyangombwa cyanjye tu ibinini muganga agomba kumenyera bya buri munsi rekomba nicyo kintu nabonye ari insazi kubifatanya n'iri zuba rero shane danje mwana kubari kinini cyamake hano wapi abwo none wapi ni byabivunga habonetse ibyana hano witonde uyu yandaritsa mas uyu nguyu ari marafana reyo kuva ngo ni ibyana n'umukecuru wamwita cyane kubera kumukunda ego kweri umwana ubundi mpamvu twita ibyuki byana nuko ibyana nye umwana tu niwe witabwaho cyane ese wakwita umugabo nka ufite amafaranga 200 hano wagurira karitiye yose urwagwa shebere mwana nanjye ubwanjye na wabunso ndetse kuri kibiri ubwo z'ubwurumba unyicaje amasaha make ubwo kibiri wagurama urwagwa rungana gute akabitoki icyo parigura amafaranga 100 kibiri 5 cyokora nakarindwa kurwenge se rwa kare ngusaga kubituka kamara umva rwose suku kanyinyira sarawo mba nirukanyira ni feshi umva nabwo nyine uri kumva ubundi byaba byiza ubundi ari nkuru duki hara turi nk'abantu banga ari nk'ikijerekani cyangwa wabo musondetse ari ikijerekani ubwo se tu kwicaranya hara n'abakoboye wenda batandata aho nga ubundi ni hari imyaka hano ho ibihari na ni ku kagaze ntago tugicana ibishitsi hano ikijerekani ngo abantu batandatu abo tucyuze jere kane batantu ni akarindwi saba kamara wenyine ego kweri akarindwi wawe utoboye cyane akarindwi ubwo ariko kubera ko nabatijwe barwita urukwe hari urukwe gamano ubwo yagenda yikunja kunja pa ariko reka namba bonye bwije ko kuba higa abantu bajya babona twakoranye ikiganiro bajya bamenya yuko hasa niriba mwo munsi zo kuba higa
Ewa ni atabati ya originali. Wigi ni kama uligaruka iwe ukajya home ukamubura. Reba ku birometero urikumva nikaragaga hari urikumva. None narebye mu moto yagenze hari akwa karagasoza mu 75 yaguzo. Naje gusanga urikumva kilometraje zazo. Nizo nagenze wapi? Ziracyare imbega to ziracyara amawari kubwira njakira umuntu wa mubura uzi bundi hano ni umwitozo mfite abakubuye buze bazajya bagenda bagaruke bansange na ubundi ngiye yo byakabaye byiza twisubire muri stay home ko nta merekezo mfite ubundi sara akazi ngira nta binjyana kureye y'inkambi irimo akazi umuntu afite ubu ngubu Nukureba mbega inkuta aze gaja ntutige kugasoreza hano mbafata nibwo njye njye nandi gukora nandi kubabwira tutige kugasoreza hano mbafatishe bwije nchaka tuzaga kore ari ku mawo no dushake no umuntu bita jingo eh jingo ndivuga ngo bahungu eh wanyanze wanyanze ego ku Nkuka mumeka siwa we ego kwe ano no no ara kabaru kwambiye gurete tsoke gurete tsoke Oyira we ni mambare. Ego. Bimeze gute bahunge. Eh. Uzi ukuntu najya nyita? Nyanze. Uzi ukuntu najya nyita? Eh. Ko desider. Yo. Wanaje kwita kwita. Wanaje kwita. Eh ni kimangwe. Kimangwe. Eh ubundi yo duhuye uri ya ni nk'inkubi n'ubundi ni inkubi. Yewe ukuntu najya nyita? Aya nyita ngufite ibigambo. Ibigembo. Ifite ibigembo. Ego kwiri. Ganja, rero nchaga. Ngiye ka ganja no bizi niko tuziranye guheraza amahani. Chaga noneho. Ngiye gutera peace abaniga bawe. Yo. Yaba bari kutureba wenda babangaha nabandi bazatubona ufite nabandi gabagiye hanze ndabizi bose batere pisi nimba ari nakantu ajya nabana bagurira mu nimerere neza mana gahinono ngase gitero pisi abandi gabawe eh mana abo baje babageze state bajye banatwibuka ariko batugurire na gatobe twinywere none se tuzabaho gutemwa aba terapisi nabari mu Rwanda oya mu Rwanda nabo barahari ariko noneho cyane cyane abageze mu bwami bw'ijuru kamera kwanza araho dusize ruguraya Ah, bro. Hey, I can't. Man, we're not going to be able to do anything. You know, we're going to go to the hospital. We're going to go to the hospital. We're going to go to the hospital. Imana igoyera ku bantu bageze state bageze mu bwami bw'ijuru baje batwibuka batugurira kandi abantu nakuranye abantu biganye ba Diodone Imana abantu twiganye bose baze baje batwibuka ko ejo nejo bundi natu tuzabasanga mupenzi eh ba mupenzi wo ngowe sinzi ubu nose abantu muri Florida therapist na barwira intwara ariko eh cyane cyane arwira intwara uje mwibuka nawe urazirikana mwa abari gose urazirikana uje mwibuka nabantu irenganya ku biro birengeje n'igikoba cyo mwishyura uri mu twiga mu kazi urukundo wiri Ah, wewe. Ura rukundo wiri kugikoma no dukombe tune. Ari yise ariko nawe? Eh, abandi bambye yuka. Abandi se, rikategwirira nabandi. Rahuru Melody. Ah. Eh, Zakaria kuwa mwibagiwe. Eh, zashe. Yagaye zana n'igikombe. Eh, no muri ma. Abuye akantu kikoma kare kubabazaga. Eh, kaya, agamara kira gikoma nibwo buzima. Nagaye ndara muri nsusu. Ntabyo kira kwishyura urabyumva n'ubwo gukubita karaga koma fiziko bikubitagana bya mate byose n'urugo kefe ubu ngo byarigendeye asubwo afatanya fiziko gafatanya ne na nagasembo ahubwo muturize n'abarimo mana barimo batwigishije bakoze akazi fresh n'ani matrice wari waramba hari ani matrice wari waramba gitse umwana we njya mugaburiraga koma nkamuhoriza ubu ngo mu musohoze Yitwa turamutsinze tuzaba tumutse arahita byumva umatrice ubwo yabyumvise wari uyoboye mu wakabi tukiga mu wakabi kuri fawe aho ngo rwose turabe tumutsinze urukumva ni umuntu mukuru ariko abari mose turabashimira nabo abapampe bo ni ibintu bo ni ku mutima ba abapampe eh bro abapampe ni ku mutima ikira kimyafu bayo tukubitaga kanyafu imyaka yaragiye muno dukora bimwe abandi bakora ibindi nawe ufite ibyirimo abandi bagiye hanze ubwo nanjye nihangiye umurimo hano ukora iki mbese Nye mu buzima busanzwe ngiye ndi kwiga kubaza ariko nyine minerivale nishyira nzaparikira aho ngaho eh chef nago namwibaga ku muntu bita mukunzi chef nawe yubawe mu bayobye nago nabajya nyumburaho buri munsi ngatera piste none baba pampe warubwiye ngo uzakugure na gatobi aba ba Diodone Imana ihera kuri Diodone ukubiteho mu penzi rukundo wo kwandanguza aho ngaho urikumva nabantu twakuranye
Jobless. Mahoro, mahoro. Niyo ya mbere.